Reka twongere tubahe ikaze bakunzi ba Half Time TV kigano ni box to box na makuru y'imikino n'ubundi agiye atandukanye turaza guca hirya no hino yaba mu Rwanda ku mugabane wa Afrika ndetse no ku mugabane w'Uburayi. Shampiyona mu Rwanda yaratangiye turaza guca mu makipe yose uko ari amatsinda ane amakipe ni 16 yose turaza kureba ese yitwaye gute muri no weekend turebe n'ibisigisigi byasize nyuma ya shampiyona turaza kujya ku magare nayo turudi Rwanda yaratangiraga muri iyi weekend hari byinshi byagendaga abivugwamo turaza kureba ageze kuri etape ya kabiri ninde wegukanye etape y'uyu munsi byose turaza kuba tubigaruka ku mugabane wa Afrika turaza guca mu mashampiyona agiye atandukanye ku mugabane w'Uburayi tuze kurebera hamwe ikipe ya Manchester United kubera icy'umukino wayo utabaye hagati ya Liverpool nago ndi bwizimbe magambo n'ubundi nk'ibisanzwe mba ndi kumwe n'umugabo hano yitwa Saddam Muhigo cyane ntabwo bibeshye Ntabwo bibeshye cyane kapisa. Eh meze neza cyane. Ewana ndakubona cyane weekend gute? Yari sawa cyane nubwo mba ndi gukora weekend akaba ari akazi. Ugiye muduki mwana. Si champion. Nyuma ya match, nyuma match. Iyi match na ngeze ni wowe. Match ya police. Na match narebanye nawe. Ngiye mva muri stade nsoka abasekirite bandi bakubagira bavugurura ikibuga. Bara turasohoka nago ngiye ndi muri babantu bajya kuri stade mba nagiye muri stade mu kuri stade mu kazi n'ukuri umupira nka report ngira abanyarwanda ngasohoka nanabwiye no kubindi bigo birangiye uvuga ngo iyo match yo kuri stade uvuga ngo niba arasohotse irangiye ngo ifoto wewe mbira ngo giyereke ifoto uri kumwe n'umuntu kana nta muntu uzabaza tahuje igihe nacyo kintu ndi kwirinda muri iminsi kuzageza ufite igihe uzageza no muri insta nyuma y'izira tariki eh oya ugatongera kwigaragaza I'm very busy bimeze bitereka wenda n'umbeshyere rwose imikino tujemo n'ubundi nk'ibisanzwe ni imikino ariko twihuta cyane kitwa turudi Rwanda urabizi tayari rwanzitse etape ya kabiri irarangiye ubwo rero witwa Aaron Boyiro no munyakorombi ukinira ikipe ya B&B Hotels Boyiro na ni kandi ko mu gitondo tuma tekareka ntabwo ari ya sauce menyereye arabahuse akoze icyo bita kubahuha ubwo rero yatwaye agace ka Kigali Huye ni birometero 120 na metero 500 ngo kuva kuri Kigali Mic kuri no nyubako ya Mic hano hirya gare ukagera ku nzumbera byombi House fantastic ehe niho bahagurutse none bakajya ibutari hari akunzumbera byombi aho rubyiruko muganirira wigeze irasa ari wigeze yijyamo urubyiruko tuganirira haranajyaga njyayo mu marushanwa y'abana interscore mu bijyanye n'umuco muhe mwaka Ejo bundi najyaga nk'umunyamakuru njye ukavaringa. Ringeze ngo muri uwo mwana. Reka. Ubwo rero yakoresheje amasaha 3 iminota 7 n'amasegonda 18 yagendaga nka kwa Steri. Boyiro. Boyiro Arane. Uyu mugabo rero yaje kuba yambara uwo mwenda n'ubundi wa w'umukinyi n'ubundi wageze hariya ruwa mbere uwo mwenda ntugitangwa kubera ko wowe utangaga yaravuyemo ubu wa muvandimwe wo muri Amerika muvandimwe wo mu nzove yavuyemo aguruka hari umuvandimwe wa kimirize ewan sinzamwibagirwa bamwita Target Timothy yarayisomye induru ziravuga ubwo rero yaje kubagira hariya ruwa mbere akurikiye no bita mitsingi irimo no muri screen iyo bari guhemba nta kindi rwugiyozanya gafaranga ni ikinywaji iyo yaje bucece mbe mari bona ngo bari gutegura urashaka gusinya amasezerano y'imbatura mugabo gore yaje akurikiye no bita watwaye tape ninde uri kwambara umwenda ninde uri gutanga icyo gihembo amafaranga azatu kuko muri screen wabonye ko bari gushyiramo burarirwa murano ni mitsingi ubwo bivuze ko ari ugomba gutanga ugafaranga uwo muntu azatwara eh oya byihorere wa muntu we nawe umenya oya sabanura abantu igana umba Lopez umenye ko ubu ngubu turi muri covid umba Lopez Santiago ashaka kureba after time avuga ati umba Lopez Santiago yewe umutera nkunga uri kwambika umusprinter ninde ubundi mayo bivuze igihembo automatically uzatanga amafaranga ya stage winner cyangwa twa stage ni mitsingi ugendure mu mafoto ndaza kuba muri video urebe urabona aba Ferguson bari gutanga ibihembo ntago ari ibintu byo kugira ngo bomekeho ngo bana ni electronic biri muri screen urabona ngo iyo hagezweho tuvuge Visit Rwanda baba ati Visit Rwanda igiye gutanga igihembo mayo jaune bakibivuga uhita ubona muri screen hatazamo zorogo za Visit Rwanda bya za minisiporo za komite olympique n'iki Sada uno musi mfite ibibazo byinshi turi Reka manze nkubwire uko Mayejone ahagaze Ubwo manze urangiranye n'uyu munsi ngene Ubwo rero witwa Branch Sanchez urabizi ko ariwe urufite Mayejone ku cyumweru muri Kigali Rwamagana uyu ngubu baye mwambuye ubu ni wa gatatu ku rutonde rusange ariko nkakubwira ko mu nzira ya Kigali Huye umunyarwanda yaje hafi ni uhiriwe byiza Renusi yaje ku mwanya wa 20 arasigwa amasegonda 8
Mugisha Samuel ufite tudimana 2018 nuwa 26 yasizwe mu isegonda 36. Ku rutonde rusange rero Umbaro Pez Santiago yambaye mwenda w'umuhondo uyu nguyu baramuzikirana. Oya kubera ko ejo Santiago we yari yaramurushaga amasegonda yamurushaga amasegonda 2 urumva yakomeje kuyakipinga. Hanyuma rero hakaza uwitwa Brian Sanchez wari ufite mwenda w'umuhondo muri Kigali Rwamagana arasiga amasegonda 2 cyo kimwe na uhire byiza n'urusi naho arasiga amasegonda urumva ko binashoboka ko yanakambara Euro Jazz hakaza mu cyasa mwiri warasiga amasegonda 30. Irenusi namubonye ku mwanya wa 10 ubwo arasigwa amasegonda 2 bikiri make cyane. Ubwo rero icyumvikana hanyuma ku ikipe ya Benediction Ignite witwa Manizabayo Eric niwe watwaye umwambaro w'umuzamutsi mwiza best climbing rider of the day stage 2 Manizabayo Eric Kek Radio. Hanyuma rero ku ikipe ya Benediction nubwo batsinze bagatwara iyo mayo witwa rero Joseph yavuye mu isiganwa bigenze bite igare yaratwaye yaje kuvuga ko riri kumubera ikibazo kigendaga kigendaga Aleluya Joseph yavuyemo ishwe ibyarangiye ibye turudirwanda yarangiranye na etape yihuye byagenze bite sasa Aleluya Joseph bageze mu nkoto iga arakakata igare mo rirambangamira baramuhindurira bakimuhindurira nkwawe yagasubiye muri pelota aravuga ati reka noneho byanze imbwa zamfashe murebe ukuntu mwanshyira mu cyo bita baraye niya modoka igenda inyuma imbwa zamfashe mikaya. Hari igihe kubwira ite nibyo uri gukora ntago bihanije n'imbaraga ufite byihorere ikibazo cyabaye imbaraga se cyangwa ni ukuvuga ngo umubiri wanze n'imyitozo umubiri wanze pe imyitozo yabaye umubiri wanze hari ikindi se imbwa zamufashe iminota iramurengana nuwango ku munsi wa kabiri mu mukino wo gusiganwa ku magare usanzwe utwara yasezeye muri turudi Rwanda 2021 ataguye atageze ntawamusunitse nta imitsi imitsi yatatse aravuga ati mumbabarire ubukwe bwo muri covid ni danje oye ubukwe se ubwo bukwe rwo butuma umuntu aruhuka iyo ntago impamvu yumva nk'umuntu mukuru ntampaye umuntu ari yabwiye ubuse wowe ibyo ukora ko ntakira kubuza gukora akazi ngo ari wambona kwiga kandi buriya ngo ibintu umuntu akora atari anasezerana n'ibyo bitwara imbaraga nyinshi kuko narese ibintu wowe wisanzura wo munsi ku munsi n'ibintu ubona rimwe mu mwaka ni ibyo bintu watwara igare bimwe oya buriya wa muntu we ntabwo biba byoroshye Aleluya Joseph rero bura bavanga ikibuga n'ikishira no kwigare buriya umugongo nicyo kintu cyambere kiba kigomba kwitwara Aleluya Joseph ro yasezeye igawe yasezeye tudi rwanda ngo Benediction isiganya mu kinyi bane ari widuhaye hakaza Manizabayo Eric hakaza Patrick Byukusenye ndetse na Munyaneza Didier Eke Mbappe turudi rwanda ni gukimeza gutegereza amayo jone nabwo na vuga ngo birarangiye ariko turacyafite akazoza kuko bire nusi amasegonda 2 ni make cyane. Sasa hari ikibazo narindi kukubwira ngo nge mfite ibazo ni kimwe gisigaye kuri turuti Rwanda. Kare ndimo ndinyuzanyuza ahantu bita mu biryo ko. Aha hano wagiye gushaka ka TV. Abavandimwe bavuze atari ko mu Rwanda icyo bita turuti Rwanda irimo abanyarwanda bangahe? 15. 15. Ubasigamo 14. Ikiri kuri kabiri n'ibice biri yari bari bafite abanyarwanda bangahe? Nabwo basangaga ari 10 15 none wateranyagaho n'abakina hanze baje mu makipe ya za Bike Aid na ba Valence babaga bakina hanze ugasanga baruzura n'uri 15 ari giye bageze kubona 17 ahubwo ya 17 none nkibaza ko twazitwaraga ubu byagenze bite umubare w'abanyarwanda n'ubundi kukiri wa wundi byagenze bite tusobanuye nk'umuntu bo icyahindutse ni kategori y'irushanwa abanyarwanda batwaraga bahiruka kwitwara ikiri kabiri n'ibice bibiri muri ra kategori ya kabiri n'ibice bibiri isiganwa ntabwo riba rihenze cyane ni isiganwa donc mu guhenda mvuga ni mu bihembo ntabwo riba rihenze ariko icyo gituma amakipe akomeye atashobora kwitabira noneho icyo gihe wasanga amakipe nka za Cameroon amakipe muri za Cameroon yaje amakipe muri za Libya nani muri za Algeria South Africa za Angola abanye n'abanyaritera abanyamerika bakaza abanyaritera zikaza ariko ubu ngubu byarahindutse na Kenya yarazaga ekipe ama ekipe muri Kenya yarazaga abarundi baje imbere muri za 2010 bikangara bazaga twana tatu ngo rero iyo bayizamuye muri kategori nivuga ngo bitewe n'abasponsori ubufite isiganwa ushobora kurizamurira agaciro kuvuga uti mayo jone wenda tumushyize ku cyatanu kuvuga ati wenda best climber tumushyize ku gihumbi wenda umunyarwanda mwiza tumushyize kuri 300 nubwo uyu mwaka ntabwo icyo gihembo kirimo cya umunyarwanda mwiza umunyarwanda mwiza nyine witwaye neza ye ubwo rero bakaba international oya na iki gihembo bagikuyemo kubera na covid ni iki n'abaterankunga bagiye bavamo agafaranga agenda kabiyanga baravuga ati ngibi tubikureho ta crise ni danje ubwo iyo rizamutse rero mu gaciro ya makipe akomeye
atangira kugira atanaze bati hari amafaranga twagiye kuyakorera nibwo watangiye kubona amakipe muri za Malaysia araza muri Malaysia n'ikipe Ayub Metkera kinamo ya TSG Terengganu n'ikipe ishobora guhemba $20,000 ku kwezi urumva iyo kipe rero ihemba $20,000 yije gushaka icyatanu cya buri munsi ikigali nta kibihomba ubwo rero amakipe agatangira kuza za bitewe n'irushanwa kuntu ryakuze iki ngirimo nuko irushanwa ryakuze rigasiga level y'abanyarwanda uko bahagaze muri karemano y'igare tubishyira mu pera amaguru ni nka Super League ubwo ni amakipe meza na amakipe meza ni sont les meilleures équipes qui participent au point au niveau de 2.1 kabisa iri kuko risigaranwa n'irya abafaransa niba mvuga umva na gafaransa bangerageza ku kwigaragaza hanyuma ubwo noneho bivuze ngo irishanwa turu di Rwanda yego tugiye muri mu bijyanye na classement wenda ku mugabane wa Afrika ni rya kangaga ni ubu ngubu currently ni rya mbere ni rya mbere kuko isiganwa twahanganaga ni rya Tropicale Misabon nibyo ni isiganwa rikuru rya kabiri nico kimwe ni twa ku Rwanda turi kabiri nico kimwe ariko nubwo baturusha icyo giye kuba ba baraje mbere tubarushye bita imyitegura donc gutegura organisation ndetse n'uburyishwe bari biteguye ni ibintu turi hejuru cyane kuri la Tropicale Misabon mu kuryamamaza haba ku mbuga nyamabaga mu buryo bwa media donc turi di Rwanda kabiri nico kimwe iri mediatize kurusha La Tropicale Amisa nicyo bita imihanda imeze ni mihanda imeze neza nicyo bita road safety vuga ngo ubuziranenge ndetse n'umutekano sese yabo mu buzima n'ibindi byose n'ubwisanzure bw'abantu bitabira turi Rwanda ubona rwose bafashe nko mu rugo n'ibikipe zishobora kuzi kajya abakinnyi bakajya nko kuri muhazina n'umuntu ubarinze bakagaruka nta mahoro urumva ko ni cyagihugu tuba dukesha ubuyobozi bwiza uyobowe na nyakubahwa president Republika y'u Rwanda Paul Kagame ejo rero barava Inyanza bajya igicumbi wanyu kwande iwanyu gicumbi nje nago iwanyu nari gicumbi tutabeshya yosohotse iyo watashye iyo wasohotse nyagusoka uburahantu bita mu ruko mu hariye brochette zigura turwasa ariko amakuru mfite ko iburasirazuba ariho ari ubutanye muri imbyiro na karere urahagara kaje baraginya barakurwa rugendo rwo rutete baraci kigali nanone bazaci kigali badeviye baci kigali bahite bakomeza bahite bakomeza bace kwa nyangara bahite bace kwa nyangara ma bakate wa muhanda mushya wose bahita kuri base bagende bazamukira igicumbi bazasoreza igicumbi mu gihe byumva bazasoreza hariya kuri hano barushyiraga abarwayi ba covid hajye bita gute bashyiraga abarwayi ba covid ndumva ari hosti utarajya mu hano niba ari ku kirenge niba ariko bashobora gusohoreza uramuno no muhanda mushya wabase ahantu ufatirana n'ubigicumbi hariya ni kuri base hari ahantu ugera hirya za bari za kinihira hehe akiniro warenze oye je umuvango bivuye kuri base sujya ahantu bita mu miyove umuvango kibuko kinihira uca ugenda hamwe abasorwa ati uhaca ugenda ewana ubwo rero ni gutyo gahunda zifashe ewa nejo abanyagicumbi abanyagicumbi bibutswe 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 ndamagara rero twigiye mu pira maguru rero championnat akinwaga mu mera z'iki cyumweru byari bikaze wa ariko wenda rezilita nyinshi bagiye bazibona ku mbuga zacu muri nyambaga ndetse na half time akadomo rwa tuba turi live ku bibuga tugukubita ikibuga ibibuga byose tuba turi yo iki kigano gita kijyaho tayari biba biri direct ubwo rero rezilita twaziciyemo amakipe nka pera yatsinze itsinda rwo rero biri kimwe bigoranga ni inosiyo n'ubugesera ni yakini bakinye bona kibazo turagwe ko nimara kugira rezilita police inyagira ikipe ya itenzeri bitego bitanu kuri kimwe ikipe ya Musanze yatsinzwe na AS Kigali bitego bine kuri bibiri nyuma yo kubima stade ikipe ya Marine yatsinzwe n'ikipe ya Espoir igitego kimwe ku busa ikipe ya Gasogi yatsinzwe na Lyon Sport igitego kimwe ku busa ikipe police nayivuze police bitanu wayivuze okay undi mukino nibaje ubwo Sunrise na Mukura bagabaniye ku kiyiko kimwe kimwe Kiyovu yari yiciwe irubavu itsindwa na Rutsiro itego biri kuri kimwe Karekezo Revita yigira gute avuga ubu rero rezilita zo zarabaye ahubwo reka tujye mu cyo bita byayo niba byarabaye byarakurikiye cyo bita box to box byanyaye Karekezi kutsindwa yirukanwa ewa Karekezi yari iriya match amwirukanishije cyane nta yindi ni iriya match byo kumubeshyera covid se covid yari udafata ariko Karekezi masezerano yari afite match eshatu none akinye na Marine urumva ya championnat subitwa bagomba kuyiba na Peri yego match eshatu ubundi muri contre se contre batangiye inshyashya buraho bagomba gutangira kuri zero iriya niyo yo contre ye ariko amakuru avuga ko nubundi Karekezi Olivier yari afitanye ibibazo na president mvukiye ni gute abantu bagirana ibibazo ari we umuzanye ukuntu yari amuryamyeho
bakuru bajyana za Suède basangira kirakira ukipe rero ifite uwo bitabana umwana kamarade kamarade arayokora eh no kuvuga ngo kamarade agiye gutangira kuri Rayon Sport kamarade ariko abantu bamwitege kuko kamarade ku makipe akomeye ugarutseho kandi uravuze ko na tactique ibyo bintu reka manze nkubwire tactique buri ari kanwere ukuntu umugarutseho nabyo nibyo kwibazwa reka manze nkwereka winjana mu bintu bibita nacyo utabretse manze kugire analyse zanjye hano urumva bango kamarade amakipe akomeye niyo yabafite ikipe yoroshye site no kuri gicumbi byabyagoranye bazana amasake niki kamarade nta kipe ikomeye gifa kumuvana n'amano 3 Rayon Sport rero yitonde nk'ubu Kiyovu bishoboka ko buri na match ya Rutsiro Kiyovu yari kwitsinda yo atazamo kuzamo ibintu byo kuba ngo umutoza niki niki bananiza abakinnyi bura byageze muri vestiaire bibinduru Olivier agati sende bwongere kutoza ehe ewanu uri abakinnyi bose rero kitinege bari banabishe ayicaza ababo wangu kandi bafitanye nibazo cyo kwicaza kwicaza miliyoni 7 amakuru mfite mfitiye gihamya yego nuko bita Babwa Samson umuviare uwo bita Babwa Samson yitwa Babwa Samson umuviare yari yamukubise note 50 kugira ngo akemure utubazo ari oyo hari icyo bita sinzi nzagisobanuza neza cyangwa niba ukizo kinsobanura ngo n'umwe ngo president umwari wo muri football ninde yampaye nka data ninde uramuzi ishwi house ubwo kugira ngo agure bawo ngo simbizi cyaragiye kugura yaragiye gusura umwari wo muri football simuzi nge nzi ko umwari yagakwiye kuba head coach n'aba assistant ariko ngo hari umwari hanyuma yaragiye kugura igitego rero iyo note y'iry'itanu irakeza kibimenye ahita aravuga ati paguri ugikandagiremo nuvuga ngo Karekezi yanze gukinisha Babwa kwera izo behind the scene menya ko yagiye kugira ute kuguhaha igitego haravuga ati nturi ugikandagiye mu byo bintu sinjya mbyemera eh ubwo umuvandimwe babirakomeye ndati nge ntanga iry'itanu ryanje nurangiza rishye ngo wanze gushyiramo ataka international ataka international nigerien go rero ndati uzaza uyitoreze niba ushaka gukora imirimo ibiri yobora no gutoza iyo nkurira ryoshye ewa nibyo reka tureka twice hejuru ubwo rero nyuma yo pressure yatangiye kubayobozi b'amakipe kuko niba umutoza atsindwa match imwe ugahita umwirukana kandi agomba gukina match 6 mu itsinda kugira ngo ure niba yabona qualification ntaga ari we wenyine na Seninga nawe Seninga nawe ari ku gikarango ewa bamushyizaho bita ku ikarayi eh bamuhaye match zimwe nabonye bamukure graphic bavuga ati n'umutoza wacu arahari Seninga ni cyo bita suku yo byabantu nkuko nubundi cyo bita gukaruma situation cyo gukora niko nacyo vuna yabyanditse igaheruka nubwo karuma situation bwo rero turebye nka batozo ari kuri pressure Seninga itakurikira Seninga agakurikira n'uyu muzungu wetenseri iyo yagiye tayari cyane korum yagiye cyane ayo makuru yampe yagiye ati iki yavuze ati nubwa mbere mbonye ikipe ishobora kubaho abakinnyi barya nabi ati kuva navuka nubwa mbere nabo n'ikipe abakinnyi bashobora kubaho nta myenda yo kwambara bagira ati nubwa mbere nabo n'ikipe irara ahantu habi ati nubwa mbere nabo n'ikipe itegurwa mu buryo bufutamye ati gyebe wapi ibi ngibi mu muco wanje sinabibasha niba umemba miliyari ko numva afite imico aravuga ati ngomba gutaha ubwo inini pressure bavuye harya ni makini mico ni makinsi umwe nabagenda agavuga kuri kwinshi eh oni ni micho ni micho ni micho nabagira ubwo rero indi pressure iraza ku mutozo wa Gasogi ayo arekirasa kuko atsinzwe na Marine no atsinzwe na bana Rutsiro bafite match Rutsiro eh ubwo nabyo none kubita ko Gasogi ubu ni ya nyuma ubwo rero nicaye mbakorera ikipe y'icyumweru beza bicyumweru half time yego half time team of the day cyuzo gayeri wa Gasogi nubwo yatsinzwe je yakoze ibintu bibi bitangaza yakuyemo ibitego ndaruha ariko ibyo bintu yampaye nka data namugo mwari byo mukino ewa ngiye match narebaga ahubwo kuri la Manchester Sport taza kwigarukaho gayeri waramubonye ewa yari ari meze neza kuko ari igitego cya Maxime yavanyemo ewa nasigaye Maxime wenyine hanyuma kuri kabera hari umborenga fitina awo poto wa muvandimwe hagati ya muteye Brazil nishimwe hariya ewa Obita Imanishimwe Emmanuel nije na Crema na Kazindu Gibahati nije na Crema yabari hagati mu kibuga Kazindu Gibahati na ugivuga n'amakipe bakinamo cyuzo emega iri mwizamu kuri wa Gasogi munyezamu wa Gasogi United umbarenga fitina kuri kabiri wa APR gatatu Imanishimwe Emmanuel wa APR nije na Crema na Kazindu Gibahati nije na wa Rayon Sport na Kazindu Gibahati muri Axe Niyonzima Olivier Sefa ari imbere yabo Gibahati wa Gasogi kapiteni wa Gasogi nishimwe Breze na Musa Ali Sofa bari imbere ya Sefu Chabaru ruhande rumwe Evo Durundi hakizimana muhajiri kuri attack
tayari ya nako Abubakar Irawari sorry na Abubakar Irawari umuvandimwe bita Chabarara Chabarara mushize Chabarara ntarimo eh ibuzemo matatu wari uru wazonza abantu arayakoroze iyo ni kipe yange ubwo nawe urabihiya tukunyaruka dusimbukire he kizeho towa okay dusimbukire he reka dusimbukire reka tuve mu mpira w'amaguru ariko tunabibutsa ejo hari match cyane cyane no kwita cyashano hari match ngira ngo hari match ya Kiyovu na Rayon Sport ku Mumena yego yego ah izabira ku mahoro Kiyovu ari izabakira ubwo ariko ni uguhindurwa bya fixtures ariko yari biteganyijwe kubera mahoro ira stade ntabwo ira ntabwo barayemera ya ya kuya ku Mumena ntabwo bari kuyakiraho ayo makuru kuko nabonye fixtures za Ferwafa zisohoka Mumena ari ku Mumena stade Mumena ngenda bigwe okay Rayon Sport kuri ya gatatu zabera kuri stade Amahoro my friend stade Amahoro ariko nsomye na email bamaze kunyandikira bavuga ngo umunyamakuru wifuza kuzakurikira umukino uzahuza Kiyovu Sport na Rayon Sport kuwa gatatu tariki 5 z'ukwa gatanu kuri stade Amahoro yasaba uburenganzira yohereza ubusabe kuri email urumva ko ni kuri stade Amahoro stade Mumena is out yakoze rere ejo kuri match Rayon Sport nabonye nabwo barakoze rere kuri line up nahoze mbikubazaho mu gitondo wanga bati umukinyi bita Danyogo bamwaye nomero ya sugira ntiyagaragara kuri liste 18 ntabwo arariho sugira yambaye seza ariko nyine iyo nomero bayihaye Danyogo uze kureba ku rutonde yego ni sugira ntabwo arari kuri liste 18 ntabwo okay ni mistake kabaye ngo rero twihuta cyane ahitwa tunyarukire muri Afrika reka duce muri Afrika twiruka hano hafi muri Afrika rero muri Tanzania nta kintu cyabaga ahubwo bakinaga icyo bita Azam Sports Federation Cup amakipe umunani yamaze kwikarifia rero nta KMC irimo KMC yatsindiye yakuwemo na Dodoma Jiji bavamo Migari wambaye igitambaro cyane Migari ko nubundi yarakirema uriya wajya kivukanya n'uwo igitambaro yaracyambaye ariko barakuriye kuyobora icyo bita kuyobora icyo bita leadership style ariko ngo rero igitambaro nge nacyamba ikipe ntiyatsindwa nambaye Brassard aye abantu bose nuko bashyira musuru mu amakipe yo yikarifiye ni ikipe ya Reno Rangers ni mu kiciro cya kabiri ibaho bita Tabora Biashara United ibaho bita Mara Azam FC ibi Dar es Salaam Madu FC bashinyanga Young Africans urabigujuka ko bushize yavire muri kimwe cya kabiri hakaza Dodoma Jiji tubwire igikombe cy'igihugu amakipe umunani yabaye qualified mu kimwe cya kane hakaza ikipe ya Dodoma Jiji yakuyemo KMC ibi Dodoma Simba Sports Club ifite igikombe ndetse na Namungo FC baherukana ku mukino wanyu ngo rero utombora kwizaba tuzabimenyesha mu biganiro ubicaha ubwo rero twihuta cyane muri basketball nuko uwitwa Imane Zabaye Laurence uyu ni mushiki wa Itangishaka Blaze wa APR amaze gusinya mu kipe ya APR y'abagore ya basketball agiye gusimbura bita Dumi wagiye muri kipe ya Ubumwe Kantore Sandra wagiye mu Bumwe rero umusimbura yabonetse uyu mukobwa rero azajya hembwa amafaranga menshi cyane arenze igice cya miliyoni bamuguze miliyoni imwe n'igice azajya akina anakora akazi mu byo yigiye muri kaminuza y'u Rwanda ubwo rero ewa na kumeza ngiye mitashye cyane ubwo rero twadushije ku mugani burayi ayavugwa ibivuga ku mugani burayi urabizi ko muri no weekend hari match y'ubundi cyo bita derby y'abongereza Liverpool na Manchester United match rero nako yaje kuba impamvu yari iyi Nubango abafana bari ba Manchester United bari garagambije bavuga tuyobozi mwegure Ati mwishanditse ibintu bya Super League mutwerekaho mubagamiye ati mugiye Ati twarabamenye kapisan tanga kugikirango kukiranguzo hari yandi ndimbo yabare bavanga kanaka yegure ibintu byarangiye cyane bavuga bati yegure niko baririmbaga rero na hari ya kuri Old Trafford rwose namunaga harakagabona monye ba photo ya kinaganitse hejuru kuri muri file kandi kiraho mu rugo ati mutagira ngo harahandi naje kureba Rashford ngamifunguro Odia Man U rero yatangaza ko match subitswe nago turamenya neza igihe match izabera Hanyuma ikindi navuga ni Yasmiran yatwara Inter de Milan yatwara igikombe kabisa bitwa Barumero Lukaku nabonaga basaze amafoto yabonye bavuga bati abantu bimira bafunze umuhanda barazibiranya nubwo Juventus yari yatsinze ariko ntacyo byaje kuyimarira Ajax Amsterdam nayo yatwaye igikombe cyane nayo na PSG yagihawa by the way nubwo utayifana ariko yaragitwaye ariko se ngende umukunzi w'umupira w'amaguru aba media officer wa Gicumbi FC kuki uta tubwire igihe Gicumbi champion izagaruka ikipe ya Gicumbi cyumweru gitanu amafaranga Ferwafa ko yabatse muzayatangiza iki ewana ayo makuru ndayakwiye Ferwafa ayo makuru ngejo nzayavuga amafaranga Ferwafa yari ya Gicumbi iyo muri corona barayabatse
ayo makuru ni igihugu babatse 75% kujana byaye wamenye se ko amakipe mu kicoro cya kabiri iyi weekend za miliyoni 5 aribwo bazibahaye ntawe nishyuza n'ushaka bazi instrument ya kabiri icyo bita ikicoro cya kabiri n'eshanu tayari bazi tranche yabana tranche ya kabiri bayiguyeho nuko bimeze hanyuma ikindi tuvuga ni muri Premier League West Bromwich Albion na Wolverhampton Samoya Burnley na West Ham ko nabona iyo match ariko ko nabona iyo match ya Manchester United ra match ya Man United sinzi ubwo ntanu yakuye araza gushya Paris Saint-Germain na Man City ku munsi wejo saa 3 muri UEFA Champions League semi-finals first leg second leg hanga rero Man City rero igomba kuba yigaragaza kuri wa gatatu ikipe ya Real Madrid igomba kuba inigana n'ikipe ya Real Madrid na Chelsea hariya Stamford Bridge Stamford Bridge ya kipe hariho umugabo ewa maestro number 1 Eric Niyonkuru uziko yabaye Mr 2012 wiki wa he numuhungu bikimero yarafite ikimero umuhungu buranga uragira uti umuhungu w'ikimero uziko uwitwa Mike Karangwa no musi maestro muri show busy mu mateka ibyo bintu nimwe kariwe wari umujaji Eric yambara ikamba Ejo ndereke nabonye arimo akora icyo bita TikTok. Ariko ngo yinjira muzi. Ura mukobwa barawubanye kuva muri COVID. Harimo icyo bita. Ba mutoto ba state. Cyane. Hajye go yitwa ni baride. Yitwa Ariko sinamubi by the way. Yego, yego. Sinamubi by the way. Hari ya habari icyo bita kazi gakora. Icyo bita. Sereka tubashimire. Kajyareba hasi. Ariko tubashimire amakuru y'imikino nakagaruka by the way. Amakuru y'imikino nakagaruka reka tubwire ku kiganiro box to box kuri half time nubundi. Mu minsi mike cyane, turabarangira hano muzajya mujya guhahira ibikoresho bya sport. Ayo makuru nayo bivuze ngo icyo bita inyungu ziri kugenda zindi. Yewana guhera ku reka nere kubivuga. Aya makuru. Nuko kigiye kuba ikiganiro cy'ambere talk show ya mbere yo kuri YouTube ifite umu sponsor. We bita sponsor agree. Eh, major sponsor agiye kuba manuka ari yavuga ati naje. Ariko biraza nyuma ya Ramadan. Yes. Nuvuga ngo umuhango wo gusinya tuzawutangaza ku tariki nka 15. Tayari. Ariko we are working together with the sponsors. Ikintu bita ibwiza tujya mu bwo. Ngo rero reka tubashimire tubifurize ibihe byiza ari nako mukomeza gusura urubuga rwanyu rwacu halftime.rw. Yohana. Website rwose y'imikino nta kindi kintu tuba tuvangamo. Nitwe gice cy'imikino nuko nubundi ari hafu twebwe ibyacu abari imikino. Astara Vista kuri mwese wakoze cyane. Wakoze nawe bigoranye kweguka kuri wa mbere. Ibyo byihoreye. Sawa rero kadushimire na Eric Niyonkuru uri inyuma ya kamera ubwo ibindi byo nurucabana.